makuba komeye ukihe bubonye ko bicitse pe yubari migisha ya ukwingana erega ni mwinshi yo gutangaza bari yo migisha no Girango ni bikihanganirwa bara ya migishima ni giguha umutima ushike mu ndawishime bari yo migisha nona imana ya Mario mi disha nona imana ya kugavi uibare no sige nunge eregani mishi ogutangaza. Majambere ari kwa ya Yesu ni yahebuje erega ubutunzi ufite mwijuru ngo na wabukura nuko ubura bari yo migisha nona imana ya sige nunge erega ni mishi yo gutangaza bari yo migisha nona imana ya kugabiye uyibare no sige nunge erega ni mishi yo gutangaza. Amakuwa na haya wa menshate Wekwi hebi mani raya tegeka Wiwuki migisha ya kugabiye Byose zabitunga nikuyobore Bari yo migisha nona Imana ya kugabiye uibare no sige nunge erega ni mishi yo gutangaza uibare no sige nunge erega ni mishi yo gutangaza Eregani